amahoro y'Imana bakunze wa Ishewe na TV murasuzwa na Ishewe na kandi kazi w'Abanyarwanda niseko mumeze neza rero abo dukurikiye muri hirya no hino impande n'impande z'igihugu n'ukuri nyagasana ajya bampera umugisha kandi abahe guhaha mu karonka abakunzi wa Ishewe na TV rero uyu munsi cyangwa se uyu mwanya ni wa wundi wa Updates News amakuru abagenda avugwa hirya no hino impande n'impande z'igihugu nta handi wayakura usibye kuri Ishewe na TV uyu munsi wa none ntabwo ndi butinde mu mayira ahubwo ndahita ntangira nyirizina kugira ngo murebe ibikuvugwa hano mu Rwanda cyane cyane muri showbiz ndetse n'ahandi hatandukanye uyu munsi wa none rero mbazaniye inkuru iri kuvugwa ku muhanzi Tiri amazina ye nyakuri yitwa Shema Dayabe gusa uyu mwana muto w'umuhungu ufite imyaka 18 y'amavuko gusa urumva ko akiri umwana gikeneye kurerwa uyu mwana w'umuhungu rero umunsi washize ubwo byari tariki 18 z'ukwezi kwa karindwi muri 2024 nibwo uyu musore yagaragaye mu ruhame yambaye ijipo ijipo tuzi ko ari umwenda w'abakobwa ndetse n'abadamu ariko uyu mwana w'umuhungu we yarawambaye uyu muhanzi wiswa Kidi wamenyekanye cyane mu ndirimbo nka Teta ifite miliyoni 6 zirenga z'abantu bayikunze ni indirimbo navuga ko yabaye virusi hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo azana gushyira indirimbo ye hanze ya kabiri bise idage nayo irakundwa cyane kubera ko nyine uyu mwana zikuririmba ndetse azi no kwakitinga ku buryo ki indirimbo ziba wumva zirimo innovation cyangwa se zirimo ibintu bidasanzwe uyu gusaye Dayabe rero cyangwa se Kidi abamwe bahise bamwita ngo ni Miss Teta kubera nyine ukuri indirimbo ya trendize cyane uyu mwana w'umuhungu rero ejo bundi mu tariki nka 17 gutyo yari kuri aka video gato cyane k'igitero kimwe yagiye ateguza kandi abakunzi be indirimbo bita message asura agace k'indirimbo rero k'indirimbo bita message yakoranye n'umuhanzi bita Soshomura dufata nk'umu legend wakoze cyane mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ndibaza muramuzi Soshomura n'indirimbo rero Kidi nanone arimo ahagaruka ku mukobwa nyine yakunze ariko ngo aramwandikira namusubiza ati reba message zose nanditse urebe izo wasubije uzangirira mu nsanga arongera atari kureba igihe wampubye ukirehebe cyose rwose uzageraho unsange ariko muri aka video wakoresha ifoto ya nyambo hibira nasakuza cyane patise gutu n'umwana w'umuhungu ashyiramo nyambo ati wa mwana we iyi foto ya nyambo ushobora kuba ugiye gukrea beef hagati yawe na T Brown utazigera ushobora gukora bakiri muri ayo rero bakiri kudiscussinga kuri ibyo uyu mwana w'umuhungu ahita ashyira hanze video yambaye ijipo na crop top n'inkweto ndende high heels abantu noneho si ukuvuga bashira urondogoro baravuga noneho sinakubeshya ati wa mwana ni umutinganyi abandi bati byagenze bite ni iki kijya mbere aha ngaha baravuga comment sinakubwira njye wiye nkuna aka ka video bwa mbere nikabona n'abandi kukabona kwa dekade muramusi cyane dekade ati umwana aratwika we umwana arategura pe ati noneho yiyambariye ijipo nta kiri kwitwa Teta ahubwo tumwite Sandrine muna Eric yabaye Sandra ahubwo ngo ubu noneho ni Sandrine ibyo ni amagambo yari mu ndirimbo ye ya mbere bise Teta nyine uyu mwana w'umuhungu rero yatutwe cyane ngira ngo video uri kuyibona nawe ukiyibona ufite ukuntu watekereza uyu muhanzi bita Kidi abaye umuhanzi wa kane ugaragaye mu ruhame yambaye ijipo mu Rwanda tuzi nka Metro the Best wambaye ijipo na waravugwa cyane haza uwo bita Davis D na waravugwa cyane mistake sinakubwira nawe yagaragaye yambaye ijipo uyu munsi wa none Kidi rero nawe yagiye ku musozi aravuga ati burya nambaye akajipo ariko iyo ubonye aho hantu yambaye ijipo wabonaga ko ari kugenda asa nkaho ari kujya muri alimentation cyangwa se muri supermarket muri shopping nyine gushopinga ukuntu yafashe gutyo urabona muri video ngira ngo muri kuyibona urabona ko yifitiye utuntu tuguzwa nyine muri alimentation muri kubibona nyine muri supermarket muri kubibona ngayo ngoko rero uyu Kidi
bamugarukaho cyane atari kuno mwana ari kwamamaza shop abandi bati oya nago ari kwamamaza tuzi uko bikorwa kandi kwamamaza nibiba ngombwa ko wambara ijipo ya no kwambara bisanzwe kubera ko n'umwana ukunzwe cyane sinzi impamvu mu Rwanda abana b'abahanzi bakiri bato ari bakundwa cyane ugereranyije n'abantu bakuru baravuga bati rero uko yambaraga twabikundaga yana kwamamaza cyane ko isura ye n'ingano ye bimwemerera kwamamaza ariko mbere yaho gato yigeze guposting indi foto ari mu nzu ya motion hamwe bakorera imideri bo nabwo bayitinda baravuga bati byagenza bite y'ubuhanzi rero ubarizwa mu Isano Media Entertainment niyo rebo ari kubarizwa mu bungubu na mugenzi we to the hit nani umuproducer umufasha cyane uyu muhanzi mu by'ukuri yaciye agahigwa abantu baranatinyamo bamwita amazina yatandukanye baramutuka hari n'uwo nabonye avuga ngo gugura ngo mubitse ngo nibatungure ngo ndahamya nashidikanye ko mubizi ko afite shari w'umusore najyo byavuzwe ariko abantu nanone barasenga bati reka twizere ko wenda hari ikindi kintu wenda atari bya nyabyo nk'umunyamakuru rero wihuse cyane nahise mumagara kidi kusaye ndamuganiriza nabo bazi ibiri kuvugwa ugira icyo ubivugaho niki kijya mbere kidi mu minota nk'itatu twaganiriye rero kuko yari bize cyane yambwiye ko rwose abantu bagomba kubyumva kandi ko imyambarire batagomba guhita bakarisi y'umuntu nyine cyari cyo ahubwo we yivugiye ko ari kugira ngo atwikire indirimbo aravuga ati hoya njyewe rwose nta wundi mutima mubi ish na urabizi neza ko nashobora kumutinganya ahubwo ni ugutwikira indirimbo no gutwikira indirimbo nagiraga ngo indirimbo yanjye nyitwikira abandi batari kuze gusaye kidi gute ushaka kujya gutwikira indirimbo wambaye ijipo bro ntabafana wumva wata abantu turi babitandukanye tujyana imyumvire itandukanye ibyo wabisobanurira umuntu bakabyumva ariko se kubera icyo akoresheje buriya buryo kidi aravuga ati ni uburyo bwambangukiye sindi uwa mbere sindi uwa kabiri bikoze ariko bagomba kubimenyera nyine umuntu agira agatwiko ke najya mu byuma yo kutashira ati ni mumbwire uramutse uri umuhanzi ushaka gutwika ese uri umusore wakwambarishijwe kugira ngo indirimbo bayikunde ibyo nabyo mwabimbwira gusa ku ruhande rwa kidi aravuga ati bidatinze ndaza kwinjira mu itangazamakuru mbamenyeshe mbaho kuri kwa kose ukuri kwa byose kuzuye hanyuma rero abantu mu mukomeze mwe gushirikanya cyane hanyuma rero iyi ndirimbo message biteganyijwe ko ija gusohoka nyuma ho gato iyi ndirimbo ya Bruce Melody iteganyijwe gusohoka nayo saa 12 yise Soweto Soweto nayo ni indirimbo abantu bashi batege cyane cyane kadutegereze rero ikiri buze kuva muri ibi bintu kadutegereze twumve ngo iyo message se ino ndirimbo bita message bimeze gute bakibonamo nyambo rero abantu bavuze bati se nyambo yaba ari wakitinze muri indirimbo abandi bati kuki yakoresheje ifoto ya nyambo ariko amamaza indirimbo rero noneho ntabwo tubihize kadutegereze turebe ngo video izaba imeze ite video yitwa message izaba imeze gute hanyuma rero tutegereze turebe ntaza no mu itangazamakuru umuhanzi kiri azabivugaho iki gaze rero twe gucira impanza abantu tutazi byabo reka dutegereze nyine twumve umuhanzi kidi najya muri social media icyo azabivugaho cyo azatangaza tukaduha video itagira ikiyikurikije nta nubwo no kwamamaza ngo tubwire wenda ngo muzagure muri shop never mbangaye koko rero reka dutegereze twumve ikizava muri iyi nkuru bakunze Shina TV rero ni inkuru iri kuvugwa hirya no hino mu Rwanda ibitangazamakuru byinshi byayigarutseho cyane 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 ariko natwe rero nanjye navuze nti why not nanjye ntaza kuri Shina TV ngo iyi nkuru nanjye nyibabwire kuko ko muba mugomba kugendana n'ibigezweho bakunzi ba Shina TV rero akaryoshye ni gahora mwitama kandi updates news